bajyaga tuvugana 200 njambwira abantu ngo Yesu yanyishyuriye ideni ry'icyatanu ni umukobwa nari narasambanyije mu cyaro nzana mwishyuye ngenda harimo 1000 ngeze Kigali rero ngumya gusambana nza kugendamo n'undi mukecuru wari ufite umwana mukuye goropima mujyanye aho dusambanira twatwumvikanye senyisa maze kumusambanya ndaguruka ndiruka ariko iryo dene Yesu yararinyishyuze ngiye gukizwa. Muri iyo minsi rero niho nasidutse nasaze nabona avoka mu muhanda nkashyirayo irindazi mu muhanda nkashyirayo nihagira umuntu utakabiswe hano dore ngaka ndakabonye narakabonaga mu rusengero nkakavizira dayimoni kambwira ngo ntugasige nkahaza nkijijisha nkishima nkamanuka kagira ngo ndi kwishima nkagatora nkaruhayo naryaga ibiryo byinshi bigakuka ruko bishize baramubwira ngo baramubwiye ngo nusanga umugabo akunda ibiryo ujye uteka byinshi akongeza ipura umunsi umwe ateka teremusi y'igikoma ateka yatahanye ifu nziza ateka n'ijage abineretse imbere nari ndyamye ijaga nyirohayo ni teremusi nyirohayo akikutse imirimo aje arebye muri teremusi abona byanze nta kintu kirimo arebye mu ijaga abona aho nunyuguje kare ahagarara mu muryango gusa aranyitegereza azunguza umutwe aravuga ati uyu we azanyica tu ayiwe naraboroza nibwo bwa mbere nakomye induru nyinshi mu buzima. Yesu nashimwe. Haleluya. Haleluya. Murakoze Imana ibahe umugisha. Nitwa Kagenzi Patrick ndi umugabo ufite umudamu n'abana 6. Shima Imana ko nanjye yamaye urubyaro neranira mu rukurazo n'ikorari y'icyumba nanjye ndi umwe mu bayobozi bayobora icyumba cy'iwacu naje rero mbaherekeje abanyumva. Haleluya. Twongere cyane haleluya. Turashimira ko Yesu ari umwami kandi dushimiye Yesu utanga amahoro agatanga n'agakiza. Ngewe ikintu cya mbere njya shimira Imana nuko Yesu yankuye mu byaha nari ndushye nari ndemerewe ariko Yesu ankura mu byaha ko mutanyikiriza. Haleluya. Igitumye ndi hano ni ukubera Yesu yambabariye ibyaha ntago nari nemeye guhagarara imbere y'ubwoko bw'Imana ariko kubera Yesu ndamushimiye ko yangiriye icyizere ariko akingirira amaze kumwemera no guca bugufi nihannye ibyaha. Reka ne gutinda dusome ijambo ry'Imana ne kwica gahunda. Dusome igitabo cya Yeremiya ibice 29 duhere ku murongo wa 11 turasoma ijambo rigufi. Yeremiya 29 duhere ku murongo wa 11 hari ijambo rivuga ngo erega nzi ibyo nibwira nzabagirira ni amahoro si bibi kugira ngo mbareme imitima y'ibyo muzabona hanyuma niko Uwiteka avuga. Kandi muzanyambaza muzagenda musenga nanjye nzabumvira muzashaka mu mbone nimushakana umutima wanyu wose Imana itugirire neza. Haleluya. Twakomeje kumva imirimo y'Imana n'ibitangaza Yesu akora kandi koko Yesu arakora. Nanjye ndi umugabo wo guhamya ko Yesu ari umwami kandi ndi umugabo wo guhamya ko Yesu agira neza. Mu nzira ducamo z'imibabaro Yesu ababizi abazi icyo azakora mu gihe gikwiye. Abanyumva haleluya. Iyo mvuga Yesu muvuga mwumva cyane kandi nkamuvuga numva ntabwo bafite kuko imbaraga ze narazibonye mbona n'imirimo akora hejuru y'imbaraga z'abadayimoni hejuru y'imbaraga z'abarozi hari imbaraga z'Imana. Abanyumva haleluya. Dusomye ijambo rivuga ngo erega nzi ibyo nibwira nzabagirira ni ibyiza si bibi kugira ngo mbareme imitima y'ibyo muzabona hanyuma. Aya magambo Imana yabwiraga Abisiraheli bari Babuloni mu bunyage
haleluya. Aho niho bari kubera ibyaha bari bakoze, ariko Imana yababwira ngo nubwo muri Babuloni muzamarayo imyaka 70, ariko muri iyo myaka 70 sinzabareka, nzongera mbagarure mu gihugu cyanyu. Abanyumva haleluya. Hari igihe umuntu anyura mu butayu n'imibabaro myinshi, ariko akwibaza inzira zazamukura muri ubwo butayu bikayoberana, ariko iyo twaje mu nzu y'Imana twahaboneye uburuhukiro. Ndi mu bantu nanjye babonye Yesu. Reka muvugeho gato mu minota afite. Navukiye mu muryango ubabaye ariko ufite indwara nyinshi nk'izi bahoze bavuga. Iwacu twagize abasazi 6 mu muryango. Muri abo basazi 6, mama havuka habayemo umwe, no kwa data wacu havuka habamo undi, ariko mu mbyaro za data na mama mu bana 7 habayemo 4. Muri abo 4 rero twarakurikiranaga. Hari uwifura n'umukurikiye, n'uwa 3, ninjye wa 4 mu bana b'iwacu, ninjye wabaye umusazi rero muri abo bana wa 4, nanjye nabaye umusazi. Ariko nyabuna mundebere neza, nafunze ipesi neza. Hari igihe njya mbivuga ukavuga ngo muturebere ko hari atasaze. Mundebere ko nafunze utudupesi neza yemwe. Mwabibonye nyiri umusazi nk'iki gipesi cyaha narazaga nkagifungira hano. Noneho ukabona ni isitira, ariko nayo narasaze nyine. Abanyumva haleluya. Hejuru y'imbaraga z'abadayimoni hari imbaraga z'Imana. Abanyumva haleluya. Iby'abapfumu bananiwe n'iby'abarozi bananiwe, kwa Yesu birashoboka. Muvuge ngo birashoboka. Kongeye ngo birashoboka. Twari abasazi international. Abanzi mu rukurazo, nge nasariye mu rukurazo. Abanyumva haleluya. Mushiki wanjye yafashwe muri 97, arasara aba umusitari kabisa. Yari umukobwa mwiza ugeze mu gihe cyo kurambagizwa, dayimoni baramwubika aba umusazi, baramwonka amabere asubirayo. Wajya umureba, umuntu mwakubitana mu nzira ukiruka. Haza rero mukuru wanjye vatiri, nawe niwe wifura, nawe aza ari umusazi wa 2. Arasara, birirwaga bamuziritse amaboko ku gisenge, bagafata umugozi kubera ko yabicaga, bakazirika hejuru, akirirwa ameze gutya. Yiberaga mu masoko, ku Kibuye, aho ibitaro biri, kwa padiri niho yabagari, ariko turashimira Yesu haleluya. Haza rero mukuru wanjye wundi nawe nakurikiraga, nawe umusazi, yo bamufataga nko mu minota 3 yabaga asa nk'aka kantu, yabaye umweru. Haleluya. Ngiye mbibonye rero ndahunga nizira i Kigali. Nizira i Kigali ndavuga atawi, iwacu nta madirishya yarariho, yarazaga baturibura agateraho urugi rukagwa imbere. Ahantu ageze bataza ibitoki by'abandi bagatarura. Mana turaruha we, turaruha. Twarabaga turika icyo gihe, umuryango remezo waberaga iwacu, ariko Barokore dufite Imana. Abanyumva haleluya. Babonye bikaze, umuryango remezo urimuka, baravuga atawi, ibi byo ntitwabishobora. Ariko hano aha kwa Yesu, Barokore haleluya. Nimubona byanze nimuze hano kwa Yesu, biremera. Kwa Yesu biremera ibyananiranye. Hari umugabo witwaga Musema Kure, twajyagayo, mana batwise n'amazina mabi. Umwe yitwaga Vatiri, undi Nyiramihanda. Twirirwaga mu mihanda dururururu, mu bapfumu, twabura ibyo guhigura, bakaduha nk'icyate cy'urutoki two kuva nka hano tukaminukiriya, abasigaye ari bazima tugahinga. Yo nshuti yanjye, turaruha, ubwihebe buba bwishi, turavugwa. Mwe muvuga baratuvuze, ntago baba cyitwa data yitwaga naho nuye wasekabwa. Urumva ayo mazina yari na mabi, naho yaratuye koko. Navutse mbona afite ahantu hangana nk'uru rusengero ni hanini nkaka, nabyo najyaga nibaza nkabaza 8 azaduha, abangu icyapfa tugashira n'ubundi naho turi. Ariko turiho kandi turacyariho,
tuzongera tubeho, n'abana bacu bariho, n'abuzukuru bacu bazabaho kubera Yesu. Dukomere Yesu amashyi. Haleluya. Niyizira i Kigali, ruragumya ruraburungutana, barakubita. Mama we yari yarapfuye adusigira umwana w'amezi 3, ubwo nawe yarindushyiraho, bamwitaga Nyirambeba, ariko ako kana disi we kabyaye 3, afite urugo rwiza, afite umugabo mwiza, afite inzu ya kadastere mu cyaro. Urahagera ukabona ibintu byarahindutse. Ngeze i Kigali rero, nge narahageze, ndanywa, ndasambana mu itabi ryinshi. Njyambwira abantu ngo Yesu yanyishyuriye ideni ry'5. Ni umukobwa nari narasambanyije mu cyaro, nzana mwishyuye. Twajyaga tuvugana 200, ngenda harimo 1000. Ngeze i Kigali rero ngumya gusambana, nza kugendamo n'undi mukecuru wari ufite umwana, mukuye goropima, mujyanye aho dusambanira. Twari twumvikanye Senyisa amaze kumusambanya, ndaguruka ndiruka. Ariko iryo deni Yesu yararinyishyuze, ngiye gukizwa, ararinyishyurira. Nibera mu byaha, mba mubi, nanywaga itabi kuva mu gitondo, kuko naravuga ngo icyama tugapfa twese. Ariko kwa Yesu, ikikwereka ko kwa Yesu haryoshye, iyo uhageze uhita wumva ubuzima ako kanya. Abanyumva haleluya, uhita wumva ubuzima, ikinya cy'ubuzima kiraza. Abanyumva haleluya. Ngeze rero igihe, kubera n'umuruho, umuntu aza kumbwira ngo tujye mu nzu y'Imana. Nibwo naje mu rukurazo, nerana muri Nibature, cyumweru kirashira, cya 3 kirashira, nko mu cya 4 nashe nibwo ijwi ryamamagaye rambwira ngo uzaterana n'ubwoko bwanjye kugeza ryari? Uri umunyabyaha, ihane nkubabarire. Mbwira Imana, mbwira iryo jwi rirambwira ngo nge nta cyaha nakoze. Ijwi rirambwira ngo uri umujura, ikindi uri umwambuzi, ikindi uri umusambanyi. Ndavuga ngo sinasambanye kandi sinibye, nta n'uwo nambuye. Ijwi rirambwira ngo wa mukobwa wasigayemo 1000 waramwishyuye, aho niho rero nafatiwe kwanza. Ijwi rirongera rirambwira ngo wa mukecuru waramwishyuye, noneho hajeho wa mukecuru rero. Ayiwe naraboroze, nibwo bwa mbere nakomye induru nyinshi mu buzima. Ndarira nibwo nihannye. Abanyumva haleluya. Maze kwihana nibwo natangiye gufata ikiraka cyo gusengera bene mama. Imana ikambwira ngo nzaza kandi nzakora ibitangaza. Imana ikaza ikambwira ngo nzakwiyereka, ariko ikambwira ngo we mu nzu yanjye usenga ubigumemo, nubivamo no gupfa uzapfa. Nkabibwa ikintu Imana imbwiye. Mushiki wanjye barakize, mukuru wanjye barakize, bose barakira. Dukomere Yesu amashyi. Mushiki wanjye ari mu rugo ejo bundi aze kwivuza hashika, turi kubiganira ambwira ngo Yesu arahari. Ni umugore mwiza, afite umugabo w'umusirikare. Haleluya, haleluya. Twongeye cyane haleluya. Yari arimo ambwira ngo ni twebwe basigaye bavuga ko byagenze neza. Twageze mu rwego rwo kwiba umushogoro, data yatwibiraga igitoki, nkabona amanutse nimugoroba azanye igitoki, nta sina twigeze tugira. Ariko turashimira Yesu ko bafite ahantu baca urukoma. Abanyumva haleluya. Iyo baje banzanira umutobe, afite amasambu baraguze. Dukomere Yesu amashyi. Nge naje gusara gute rero? Nagumye gusenga, Imana ikambwira ngo guma mu nzu yanjye usenge ukiranuke, nubivamo no gupfa uzapfa. Ndasenga mu rukurazo, ibigeragezo biba byinshi, amakuba aba menshi, Mana y'isi n'ijuru, ndageragezwa. Ayawe, abantu baza kundangira akazi ahantu mu rugando ho gutekera abanyeshuri. Ngezeyo sasa rero, ndarya ndanywa nibagirwa. Ndarya ndananywa, ndarya kabisa, gusenga ndabireka. Najya muri korari nkagera mu gice. Sha, reka mbabwire, Imana nivuga ujye wumva ikivuze. Imana inuma irambwira ngo washebashebye, ndaje nkwereke, nzakugaruza amaboko akomeye. Muri iyo minsi rero niho nasidutse nasaze. Najya ngenda nkumva shishaka kwambara inkweto,
nagera ku gihuru kiriho abantu benshi nkihagarika nkumva ni igihuru kandi ni mu bantu. Naryama nkarara ndwana n'imbaraga nazi. Ndashima Imana ku rusengero narugarutsemo. Najyaga njya kurwinjiramo nareba barokore nkiruka, abantu bakayoberwa ibintu ndimo. Cyo gihe nayoboraga nibature, nkaza nkicara ku ruhimbi, nkicara bakubita ikorasi nkahaguruka, nkagenda nkagera nkiriya. Abarimo bakagira ngo wenda ndi gukontorora ikizi. Byo byarankotoroye, byarandangije. Nangira kurya ibiryo byinshi. Naryaga ibiryo byinshi bigakuka ari uko bishize. Nabona avoka mu muhanda nkashyirayo, irindazi mu muhanda nkashyirayo. Nihagira umuntu utakabiswe hano, dore ngaka ndakabonye. Narakabonaga mu rusengero nkakavizira, dayimoni kambwira ngo ntugasige. Nkahaza nkijijisha, nkishima, nkamanuka, kagira ngo ndi kwishima, nkagatora nkaruhayo. Ariko ndashimira Yesu. Abanyumva haleluya. Ndashimira Yesu wangiriye neza. Nabaye mu cyumba amezi 7 sengerwa. Naryaga ibiryo byinshi, najya no kuri toilette singira icyo nzana. Nkazana utuntu tumeze nk'amahurunguru. Mu myanya ya hariya haratabutse, haracitse ibisebe. Aba mama sinzi uko bajya kugisa ariko barababara. Nanjye ngifite umudamu. Najyagayo nkagonga. Nashatse kwiyahura keshi aho mu cyumba, Imana ikababwira ngo muba tayari agiye kwiyahura. Nkasohoka ijwi rimbwira ngo ukuri igiti muri toilette wirohemo. Ubundi nkaba ijwi rikambwira ngo bacika nubona imodoka nyinshi mubona zagonza abantu. Abeshi n'abadayimoni babaje bakanirohamo. Ariko ndashimira Yesu. Nashatse umugore rero nyibifite bike ariko bimiri gucogora. Umugore niwe wabikubise bya nyuma. Umugore yigeze ngo bari baramubwiye ngo nusanga umugabo arya ibiryo byinshi. Nararyaga ndugu yangu, nararyaga. Mubaze kwizera bifatiye muri korari basoje amasengesho y'iminsi 3. Byarabananiye kubera ibidayimoni. Noneho nkabona ni bari kurya. Kandi ngewe nashizeyo itasi y'icyayi namaraga 2 wowe ukihorobye. Ngewe ni nka vandarateri narifite mu. Noneho bya biryo mbona korari ni bari kurya. Nkabwira ati mwamaye nkirira. Umwe agasunika, undi kwize nuhari, undi agasunika. Hari akazina bajyaga banyita ngo nibyo bizana. Nibyo bizana rero, nibyo biryo banzaniye. Basunikiye bose muri korari. Maze gushakana n'umugore yatekaga ibiryo nkakuraho. Nago twarazaga mu isorori. Yamaraga kurya gahaga nkagumya nkarya nkamubwira ati kutarya ati nahaze. Isorori nkayoza. Baramubwira ngo baramubwiye ngo nusanga umugabo akunda ibiryo ujye uteka byinshi. Akongeza ipura. Umunsi umwe ateka teremusi y'igikoma, ateka bayatahanye ifu nziza, ateka n'ijage abineretse imbere. Nari ndyamye ijaga nyirohayo ni teremusi nyirohayo. Akikutse imirimo aje arebye muri teremusi abona byanze nta kintu kirimo. Arebye mu ijaga abona aho nunyuguje kare. Ahagarara mu muryango gusa aranyitegereza azunguza umutwe aravuga ati uyu we azanyica tu. Twongere cyane haleluya. Ijambo ryatubwiye ngo nzibyo nibwira nzabagirira ni byiza si bibi kugira ngo mbareme imitima y'ibyo muzabona hanyuma. Abanyumva haleluya. Nugeragezwa nukumve ko Imana yakwanze, Imana ibifite ikizakora. Mana turagushimiye. Ijambo ryawe ni rizima. Uri Imana ikura mu rupfu gashyira mu buzima. Uracyari ya Mana ivuga bikaba. Uracyari ya Mana ikora ibitangaza. Uzi ibyo wibwira banosha. Uzi ibyo wibwira uzatugirira. Uzi ibyo wibwira uzagirira abashonje, abarwayi urabizi. Uzi ibyo wibwira uzatugira. Tugukomeye amashyi kubwira ijambo ni mu izina rya Yesu. Amen. Dukomere Imana amashyi menshi. Turabashuje mu izina rya Yesu. Cyane haleluya. Nitwa Barayavuga Dativa. Ndi umukristo wo mu Gatsata.
muri paruwasi ya Gasave. Hanyuma korali Beura ni inshuti zanjye, ni inshuti zanjye. Ubwo ndi umubeura muri make. Hari n'ubwo ambwira ati uzazane rekomandasiyo, ariko Imana ibaha umugisha. Aleluya. Tunejejwe n'Imana mu mutima ko yaduhaye uyu munsi ikawutwongeza. Hari abantu benshi bavuye mu mubiri bisasita akabesa ikindi, ariko twebwe turi amahoro. Aleluya. Mbese yatanze ingabo nyinshi zipfa ku bwacu, hanyuma turimo turi bazima, turimo tuvuga imirimo y'Imana, turi kuvuga gukomera kwayo, turi kuvuga ibitangaza byinshi yakoze. Yikomera amashyi menshi yubitse ibyo yakoze, uyivugiriza impundu kubera ko umwami ni umwami. Muri iryo torero ndi umuririmbyi, hanyuma iyo mfite umwanya, iyo mpari, ndi umuyobozi w'icyumba kiyobora ku wa gatanu. Dushima Imana yatugiriye icyizere. Amen. Aho tuvuka naho tuba ntago byatwemeraga gufata iyi mikoro, ntago byabitwemereraga, ariko Yesu utareba uburanga, aleluya, ntareba ubwiza, ntarebe ngo uvuka mu miryango imeze ute, ntarebe ngo uturuka hehe, ntarebe ngo ugire ute, akugirira imbabazi. Ukuntu yavuze ngo mwese abarushe ndetse n'abaremerewe nimuze musange ngewe ndabaruhura. Ube warize, ube utarize, ube uri mugufi cyangwa uri muremure, ube warize, ube utarize, yaravuze ngo mwese abarushe n'abaremerewe ndi bubaruhure. Dushimiye Imana itareba uburanga. Aleluya. Buri ibiryo by'Imana ni amashimwe. Amen. Aleluya. Kandi mu bintu Imana ikunda inanga, ikunda gititi. Mu bintu Imana ikunda inanga, ikunda abantu bayicurangira neza, bakayirimbira neza, bakayibyinira neza. Mujye mureka kuba barakare mwageze imbere y'Imana. Hoya, uzaba umurakare mu rugo rwawe, ubu umurakare mu kazi, ubu umurakare aho uvuka, nugera no mu nzu y'Imana naho ubu umurakare kwa Jino. Ubwo se wazishima ryari? Wapi? Dusome ijambo ry'Imana. Tujye gusoma ijambo ry'Imana dusanga muri Yobu igice cya mbere. Tugerageza ugeze imbere y'Imana, wishakemo ikintu, akantu uzakorera Imana ku buryo n'umunsi yakubuze ku ntebe wicaraho izagiza kureba icyatumye utahagera. Niba ushoboye kubyina jya ubyina, ushoboye gukoma amashyi ujye uyakoma, ushoboye guhimbaza uhimbaza, ushoboye guseka useke, ukeneye haleluya uyitere. Icyo ushoboye jya ugikorera Imana. Aleluya. Tugerageza nibura twagiye tubona Imana ikavuga ati kubw'umudiho wawe nguhaye umwenda, kubw'umudiho wawe ndakwambitse, kubw'umudiho wawe nkoze ibi. Twagiye tubona Imana biturutse mu maguru, tugenda tubyina kubw'umudiho, ikavuga ati ngewe nkoze iki. Aleluya. Imana. Yobu igice cya mbere, igice cya mbere turahera ku murongo waho wa 20. Yobu igice cya mbere turahera ku murongo waho wa 20. Haravuga ngo maze Yobu aherako arahaguruka ashishimura umwitero we, ari ameze. Ndasoma amaso agahita njya yitufatiraho. Maze Yobu aherako arahaguruka ashishimura umwitero we, arimoza, yikubita hasi arasenga ati, navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Uwiteka niwe wabimpaye, kandi Uwiteka niwe ubintwaye. Izina ry'Uwiteka rishimwe. Nkomeze. Amen. Nyikiriza amen. Mu minota mike mfite tugiye kuganira ku mbaraga
gutunga imbaraga z'umutima, ugatunga imbaraga zirenga ibintu zikarenga n'abantu. Amen. Gutunga imbaraga z'umutima zirenga ibintu zarangiza zikarenga n'iki n'abantu. Haleluya cyane, haleluya. Iyo usomye Bibiliya usanga uyu mugabo bita Yobu yubahaga Imana akubaha n'abantu, kandi yaratunze, yari afite ibintu byinshi. Hari abantu bubaha Imana bakize, hanyuma bubaha Imana bakennye, hanyuma bakira ntitwongere kubabona. Njya mbabona bakubaha Imana bakennye, hanyuma iyo afite ibiro 5 by'umuceri ntumubone mu rusengero, hanyuma byaba byashize, hanyuma akaza tujya tubagira. Hanyuma Yobu yubahaga Imana kandi afite. Hanyuma ngo umunsi umwe abana b'Imana bajya gushengerera, shitani nawe ashengerana nabo. Uwiteka abaza shitani ati, mbese waba uturutse cyangwa se uvuye he? Haba ngo mvuye kuzerera mu isi ndetse no kuyitambagira. Abanyamuna kubwira abantu bamwe ngo ubundi shitani uduhiga akaturwanya ni inzererezi. Yaba wari ubizi ko nubwo guhiga hari inzererezi. Haba ngo mvuye gutambagira mu isi ndetse no kuyizereramo. Hamwe ngo niko waba witegereje umugaragu wanjye Yobu, ubujya nyubaha akananyubahisha. Ukeneye imbaraga zituma ugira ubusabane n'Imana mu rwego Imana ikwirata, ku buryo ifungura ibigeragezo bikakugeraho kuko igufitiye icyizere kuko utari buyisige. Nyikiriza amen. Nyikiriza cyane, haleluya. Aramubwira ngo wabuzwa n'iki? Shitani asubiza Uwiteka, yabuzwa n'iki kutakubaha? Afite inkamiya, afite indogobe, afite ibipfizi, afite ibimasa, nta kintu adafite. Kabiri, afite abana beza, afite umugore, afite abaja n'abagaragu. Yabuzwa n'iki kutakuba? Uwiteka aramubwira ati, genda, ibyo byose nta kibazo bitwara. Ariko yari afitiye icyizere Yobu ko naho ibintu babitwara bitazamukuraho kwitwa inyangamugayo. Nyikiriza amen. Aragenda byose abikuraho. Imbika imwe ikaza, narindi kuragira indogobe zirapfuye, indi ikikubitamo. Narindi kumwe n'abana mu kirori barapfuye, undi waraza. Mbese mu minota 10 bose bamuzanira inkuru yica mugongo imwemeza ko nta kintu na kimwe asigaranye. Ariko imbaraga z'umutima yari afite zimwemeza kuba agiriye ishurirwa rikomeye. Arabasubiza ati, nimwumve itangazo, navuye mu nda ya mama, njyewe nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi nta kintu ufite, sinzikuraho kwitwa inyangamugayo. Komera Imana amashyi niba ubyumvise. Nyikiriza amina. Yobu yari amaze kugwiza imbaraga zirenga amatungo, zikarenga abana. Yari amaze kugira imbaraga zirenga ibintu. Aravuga ati, naho ndiwa, naho napfa, nzaguma kwiringira, sinzikuraho kwitwa inyangamugayo. Haleluya. Avuga ati, naho natarya,
nyikiriza haleluya. Asubirayo ngo abana b'Imana bavuye gushengerera, hanyuma nawe aza arebeta inyuma ya Uwiteka amaze ati noneho se waba uvuye? Mvuye kuzerera mu isi ndetse no kwitambajya. Ni inzererezi. Nubwo aguteza uburwayi ni inzererezi, naho yaguteza inzara ni inzererezi, ibyago n'amakuba yakuzana ariko ni inzererezi. Waba ubizi ko ari inzererezi? Nyikiriza haleluya. Aramubwira ati wongeye witegereza umugaragu wanjye Yobu, uburyo akinyubaha akananyubahisha. Wamwitegereje atarabuzwa nande ko afite umubiri muzima, umubiri kugikora, amaboko akaba akiri mazima. Hazashaka ibindi, uzamuha umugisha, narangiza ashaka ibindi. Aramubwira ati ibyo byoroshye. Aravuga ati ngaho muri ya mubiri we nurangiza reka azaguma kukubaha. Nyikiriza haleluya. Aragenda amukoraho, amuteza ibibembe. Yabagera mu rwego yishimisha ururyo, inshuti zikamusura. Ari ugera mu makuba hakaza abajyana zikamusaba ati kundi yo birashoboka ko Imana yakora ikosa rimeze gutyo? Birashoboka. Usaga kuwa mbere ugasega kuwa kabiri, kuwa gatatu kongera, kuwa kane ukongera, ku cyumweru ukongera. Birashoboka ko Imana yakora ibi bintu? Arababwira ati reka mbabwire, nta kibazo. Nubundi navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, ngomba no gusubira mu nda y'isi nta kintu nambaye, kandi sinzigera nikuraho kwitwa inyangamugayo. Ngo bagenda akababara. Iyo usomye Bibiliya, Yobu yarageragejwe arababara, agera mu rwego umugore amubwira ati ariko nanjye ndagenzuye nsanga Imana ifite ibintu yaguhoye, ufite ibintu ugenda ugakora hirya hariya ntajya amenya, kubera ko Imana ntago ari ingome gutya. Avuga ati rero reka nkubwire, tukiye Imana yawe nurangiza wipfire. Yobu ngaramwitegereza, aramubwira ati tugaragaye mu bagore b'abapfapfa, twubashye Imana dufite ibintu, tunaniwe no kuyizera nta kintu dufite. Nyikiriza haleluya. Ngo Yobu arababara, inshuti zaza akababwira ati nimutege amatwi mbabwire, gukiranuka kwanjye njyewe ndagukomeje. Nubwo ndi kwishimisha urujyo, ariko umukiza wanjye ndabizi ko ari hafi. Nawe nagera mu byago nkagera no mu makuba, umutabazi wanjye ari hafi. Takodesti haleluya. Nyikiriza haleluya. Yobu bagenda agera mu rwego avumira umunsi nyina bamuteye inda. Abantu badahari, abantu ntago bari bahari. Ubundi mu gihe uri kugeragezwa jya ujya ahantu abantu bari. Aleluya. Iyo ufite ahantu ujya ntago shitana guhugura. Iyo aje guhugura asanga wateye iperu muri korari, kavuga ati nanjye nicaya ndahategerereje, mategerereje umukiza. Yaza agasanga wagiye gusenga, yagugura turakomeje kwizera, nta kizatuma nitwa iki inyangamugayo. Nubundi kwizera kwanjye nako ndagukomeje. Abantu bagenda ageze avuga ati ngewe mvumye umunsi mama bamutereyeho inda, mvumye bese bari bagiye, nta bantu yari ari kureba, nta bantu yakuba kubwira ibintu imirimo y'Imana yakoze kera yari ari kureba. Jya ahantu ubwira abantu iby'Imana yakoze, nubwo uyu munsi itakora ariko hari ibyo yakoze kera. Nyikiriza haleluya. Havuma umunsi nyina yagiriye ijoro, nyina yagiriye kubisi, avuma ijoro yavukiyeho, avuma iminsi amaze. Ariko abantu bagarutse ajya 23, aravuga ngo izi nzira nyuramo nubwo nyishaka sinyibone, nareba mu kuboko kw'iburyo nkayibura, mu kuboko kw'ibumoso sinyibone. Aravuga ari kumva izi nzira nyuramo nimara kungerageza nzavamo ameze nk'izahabu. Aravuga ngo ikirenge cyanjye cyashikamye muri yo, sinatengugwa inzira zayo, sinzareka kudepi kodesta kwikuraho kubinyanga mugayo.
nyikiriza haleluya. Yobu arayubaha, araguma araburana, abantu bajya batereka nanjye nkubwira sanze ibyo ari kumbwira ari byo, ayitumira mu nteko, ese ayitumira mu rukiko, avuga ati ngwino, ariko abantu bari bagiye batereka ngutumire ngewe mu rukiko, ubanza umbwire basi ni iki nakoze. Hageze kuri tera, Imana ntabwo yatuma uvuga se, reka impamvu kivuga akuka karacyahari, ntabwo wabona akuka ko kuvuga ko kuyibwira amateshwa wapi. Arayibaza ati yo ubu wantumiye nanjye nditabye, ese ubundi yo urumva ushaka ko tuburana? Ntiyatuma avuga, hamwe ati ubundi wabuzaho ububiko bw'imvura, wabuzaho urubura aho rwaba ruri, abanza yitera ije cyangwa tubundi ujya kurema imvura, ntabwo nari impari, ubundi nari impari se, none wabuzaho ifatiro z'isi aho zishingiye, none se ubundi urema isi bwo nari impari? Hagifite ivogonyo, hari igihe uba ugifite ivogonyo ukivuga ati ngewe nutankorera ibi sinzagaruka muri korali, ngewe nutabigenza utya sinzasubira kuririmba. Uzabireke, utayikoreye abandi barahari, kandi uva ku murongo hakinjiramo undi, uzi ngo urayihima se, abakozi irabafite. Nyikiriza haleluya. Yobu atsindwa atabura ageze 42, nyikiriza haleluya. Aravuga ngo nzi yuko ushobora byose kandi nta kibasha kuragwa imigambi yawe. Aravuga ngo ibyawe najyaga mbyumvisha amatwi, ariko noneho n'amaso yanjye nayo arabyiboneye. Undi yinjiye muri ndeme ihita itegeka abantu bazaga kumuhugura, fatiri mugende mwikoreye, ubundi mwajyaga y'inkokora ziri kureba inyuma, ariko uyu munsi mugomba kujya y'inkokora zireba imbere. Nyikiriza haleluya. Undi iyo umuntu agusuye, iyo umuntu aje kugukwena aza ameze gutya, inkokora ziri kureba he, ariko iyo ijuru ritegetse ahita aza ameze gutya. Nyikiriza haleluya, haleluya. Nyikiriza haleluya. Yobu yari afite imbaraga ziranga ibintu, zikarenga abantu, zikarenga abamuvuga, zikarenga abamukwena, zikarenga abamuseka, zikarenga abazima babi. Yari afite imbaraga zirenga ibintu, zikarenga n'abantu. Nyikiriza haleluya. Iyo usomye mu bami ugahera ku bice 18 abami ba mbere, ubona Yobu, ubona uyu mugabo bita Eliya atumira abahanuzi ba Bali, agatumira umwami wa, agatumira na Obadi yiyereka, kandi bari bamaze imyaka myinshi Eliya bamushaka baramubuze, ariko yari afite imbaraga zimwemeza guhagarara imbere y'umwami. Nyikiriza haleluya. Yari afite imbaraga zimwemeza guhagarara imbere y'Ahabu, kamubwira tumva ubu noneho naje. Ngo Obadi akimukubita amaso aravuga ati ariko Eliya we, ibintu wadukore, twagufata ukaduca mu mwanya w'intoki, twaza ukaduhunga, none uriyerekanye. Aravuga ati si no kwiyerekana gusa. Nyikiriza haleluya. Genda umbwirira aha, atumira abahanuzi bose ba muri iki gihugu uko ari 850, ubabwire batsaga ku musozi w'i Karumeli. Kandi iyo dusomye amateka y'uyu mugabo Eliya, batubwira ko Eliya yari insuzugurwa rwose original. Weho nubwo kubitwa ari kurambara, ariko we ntiyambaraga. Bibiri tubwira ko yari umugabo, yari umuhungu muto, mbese mugufi, kabiri babonaga nimwemwe. Ubwo yarambaraga, ubu papa bose bari hano ntabwo twamenya nimba bazifite cyangwa niba ari ntazo, kubera ko barambaye, sibyo?
ariko yari barazibonaga kubera ko ntabwo yagira gute yambaraga ikintu cy'igikabutura cyaracitse cyarangiye, yambaraga akantu k'akitero hano byari byararangiye, ariko yari afite imbaraga zirenga abantu zikarenga n'ibintu, zikamwemeza guhagarara imbere y'ahabo, kamubwira ati genda umutumire umunzanire. Nyikiriza haleluya. Ngo abahanuzi bageze ku musozi w'i Karumeli, baba aritegereza ahita ajya muri handi Yesu yamaze gukiza umwana wa hari, baravuga ati yaragishyushye, n'ubundi kubera ko yaragishyushye n'ubundi yaturindira yari buzuke, ariko wibuka ko bamutumye ko arazararwaye, aravuga ati indwara arwaye si yo kumwica, arabareka ararwara agera n'aho apfa iminsi nirashira, avuga ati uyu munsi nimuzura baramenya ko Imana iba muri njyewe. Nyigiriza haleluya. Nawe abwira ati rero muhitemo ahagarara imbere y'ahabo, aramubwira ati igihe mwahereye musuzugura Imana, uyu munsi turashaka ko bisobanuka. Muhitemo ibintu bibiri, muhitemo kubaha Uwiteka cyangwa muhitemo gukorera Baro. Umva imbaraga z'umutima, yaramaze kufa afite imbaraga zirenga abantu zikarenga n'ibintu, zigatuma atinyuka n'umuntu atari butinyuke, agatinyuka n'umuntu wamuhemukiye akaba yatinyuka imbere y'umuyobozi avuga ati ngaho bumurebe ko mburi ndaburya kandi sindapfa. Izo ni imbaraga z'umutima. Haleluya. Hera razome topiko desta. Imana ishimwe. Narivuze ngo Imana ishimwe. Ababwira ati tugiye kubaka ibicaniro bibiri, ibi bicaniro bibiri nibirangiro hanyuma mwebwe murabanza, kubera ko mwe muri benshi ngenda umuhanuzi umwe usigaye, mwebwe muri benshi ngenda bakeya, ndi umwe muhamagare bare yayo iri busubirisha umuriro. Arabariya ari Imana. Umva umutego w'umuntu wagwije imbaraga z'umutima, hanyuma yari yifitiye icyizere. Ukeneye gutunga imbaraga z'umutima zirenga abantu, zikarenga ibintu, zikakwemeza amasengesho aguheza muri fundasiyo, ukagira ahantu hera amasengesho, ukagira n'aho uyasoreza. Nyikiriza haleluya. Ngo bayara mu gitondo bahamagara bare, ariko reka mbabwire, ubundi ubu bare yo koko ubundi murumva yari kwitaba igahagarara imbere y'Imana yaramye ijuru n'isi, ngije kwitabije mu kibuga bitaba kuko yabihoreye. Ubundi y'ijuru ritegetse byose birahunga, kuba umeze gutya n'izi zazije ibasha gukora ibiruta ibyo dusaba n'ibyo twibwira n'ibyo dutekereza. Tunga imbaraga z'umutima, tugiye gusenga. Nyikiriza haleluya. Ngo bigeze mu masaha 8 saa 6 gutya bwa ati rero kambungura inama, ngiye kubungura igitekerezo. Imana yanyishwa ko yazindutse cyangwa se yasinziriye kandi ikeneye gukangukwa. Noneho ni mwikebagure, mufate imisho cyangwa inzembe, mwikebagure nibona amaraso yanyu iri bubagirira ibambe ndetse n'imbabazi, ngo amaraso arinda abaho umwishongi itarabitaba. Ko ntabwo yari kwitaba, murumva ari kwitaba? Ntabwo yari kwitaba. Ifite amatwi ariko ntiyumva, ifite amaguru ariko ntigenda, ifite amaboko ariko ntikora, ariko iyo twize iyijibije. Haleluya. Uyu mugabo yari yaravuga ati rero nimwigireyo, hanyuma aravuga ati nimunyegere. Umva ikintu yabashukishije, yagiye yegera umwe buriya kuko ntabwo nawe yari gupfa kugira, si byose, ariko ari yifitiye icyizere. Afata amabuye 12 asobanura imiryango 10 n'ingahe n'ibiri ya Isiraheli, arangije avuga ati rero kabiri ni munyegere. Buriya agendaga avuga ati rero vuga ko wasambanye Imana ikubabarire, waribye Imana ikubabarire, abashukisha kubanyuramo, akajya agenda basohoka ngo nimuwe, akajya agenda avuga ati vuga Imana ikubabarire, akajya agenda avuga ati nawe, amaze guyegereza imitima yabo, hanyuma yegera icyo Imana ivuze. Haleluya. Yubaka igicaniro akubitaho igitabo, arangije asukura imavu, arababwira ati hanyuma umva imbaraga z'umutima zikwemeza kugira ubusabane ndetse n'Imana, mu rwego Imana ikwiyumvamo aho uyihamagaye igahita ikwitaba. Nyikiriza haleluya. Kamvuga kaduhite dusenga. Hanyuma ngo
arababwira ati nimujye kuvoma. Umva ahita ashyiraho n'itegeko arabakoresha, kandi babahamagaye bare yabo ari kureba, ariko noneho wahita baha n'akazi kugira ngo hatagira umuriro utaza guhita waka bati bamujugunyemo igishirira. Impamvu waka umuntu 10,000 akabikwima ni ukugira ngo ejo Imana niyaguha atazagira ngo yabigizemo uruhare. Haleluya. Impamvu ushobora gusaba ubufasha umuntu ntabuguhe ni ukugira ngo ejo Imana nigutabara hatazagira uwirata ko yagufashije muri izo ntambara. Iyi niyo mpamvu ndafashijwe nanjye dative nyikiriza. Haleluya. Ahamagara Imana. Bamaze kuvoma impamvu zuzuye abasubizaho 3 paka igicaniro kidendeyemo amazi. Eliya iyo usomye Bibiliya usanga atarasenze n'umunota. Buriya urimo se? Buriya umunota urimo? Nta munota urimo, urebye n'amasegonda 30. Ahita ahagarara imbere y'igicaniro aravuga ngo Uwiteka wabereye amagare n'amafarashi Abisiraheli, Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, nanjye nk'umugaragu wanjye Eliya ndi ku musozi w'i Karumeli. Uyu munsi mu bahanuzi babaye bimenyekane ko ari wowe. Munyemerere dusenge, iminota yanjye irashize. Nyikiriza amen. Iyo ugwije imbaraga z'umutima nta magambo menshi wigwa uvuga. Nyikiriza haleluya. Ubundi haranira kugwiza imbaraga z'umutima, uharanire kuba inshuti n'Imana. Haleluya. Yari inshuti n'Imana mu rwego yayihitemo gupfa ajya mu giti cy'umwisi, igiti cy'umweretemo, ariko ijuru rimwitegereje ribona nubwo umunaniro umwishe ntago ari uwo gupfa. Hari ibyo yavuganye nawe ashaka gupfa bakamuhamba nk'uko abandi babahamba, kandi ijuru ryanzuye ko azapfa azagenda atapfuye. Wabyumvise? Wowe ushaka kwiyica, ushaka kuva mu nzu y'Imana, kandi hari ibintu Imana yavuze wikicira inzira ayizakunyuza n'ihazi, ahubwo gwiza imbaraga z'umutima zikwemeza gukomera ku munsi mubi. Nyikiriza haleluya. Ije avuga ati ntago najyanye ko ngomba kumwica gutya, ahita akupa igiti cy'umweretemo, ahubwo ahita abwira sapate marayika aramubwira ati umva wenyera gutabara, ihute fata agacumu ziko mu ijuru hateka, mu ijuru barateka nubwo ubona utarya ariko mu ijuru ibiryo biriyo. Nyikiriza haleluya. Haramubwira ati hute fata agacuma kuzuye amazi, ufata amakara n'umutsima, ugenda ucirire Eliya umubwira arye. Ngo Eliya akimara kurya amaze guhaga ashaka kongera kuvuga ati ngewe ndashaka gupfa, akuya ngo nicwa n'iyi nkota yahawe misema gupfa, kuko Yezebeli yari yirahiriye aravuga ati Eliya ninamwica Imana zanjye zizabimpore. Ijuru rirongera ribegereye risanga yasinziriye, aramubwira ati sapati marayika ihute umubwira arya haga, hanyuma akomeza urugendo, ambara imbaraga z'Imana ukomeza urugendo, kuko imbere gatoya aho ujya ni heza. Dukomere Imana amashyi dusenge mu izina rya Yesu. Waba waracogoye, waba waracogoye, ibigeragezo byaraje uracogora, intambara zaraje uracogora, ukeneye kugwiza imbaraga z'umutima zikwemeza kurenga ibintu ukarenga n'abantu. Hano harimo abagabo benshi barenze abantu barenga n'ibintu. Niyo urebye umugabo Mose nawe yari yararenze, yarafite imbaraga zirenga abantu zikarenga n'ibintu, mu rwego yabaga inshuti n'Imana, ku buryo Imana yashatse kurimbura Abisiraheli ibanza imugisha inama, iramubwira ati banza umbwire. Bajya mu kiganiro baraganira. Imana dukorera ikunda kuganira iyo ubana nayo neza, ukirinda ibyaha, ukirinda ibisa nabyo, ukayikorera uko ishaka, ukagendana nayo uko ishaka. Ntago yaguteza abantu mu ikosa itagikora, niyo gusiga umukiranutsi wayo. Tugiye gusenga. Waba urimo ukeneye izi mbaraga z'umutima, hari ibintu byakunanije, baturimba indirimbo nziza ivuga ngo mu bihe byo gusenga binyigizaho data ari,
mu bihe byiza senga Uwiteka bintarura mu magarara. Ese uri mutarakira Yesu ndetse n'umwami ndetse n'umukiza? Waba urimo kugira ngo Imana ikugaruka ifite ibambe, ifite n'imbabazi nyinshi, kugira ngo Imana ikugirire impuhwe, ikugirire urukundo. Iyi Mana twizeye ko ari inyembabazi, ni inyarukundo, ntimeze nk'abantu. Ariko barokore b'Imana, reka mbabwize ukuri kw'Imana, iyi Mana twizeye ifitanye urubanza n'abarokore. Aka kantu ngiye nakavuze nagaruka. Mufitanye urubanza n'abarokore. Abasambanyi ni mubihorere, n'abiba mubihorere, n'abaroga mubihorere. Ahubwo wowe uza kumvira ibi bintu bigaca mu gutwi bigahinguka mu rindi, ni wowe ufite urubanza rukomeye, kuko wumvishe byinshi azabazwa byinshi, uwumvishe bike azabazwa bike. Niba umaze iminsi usengera muri iri teraniro ry'abera ukaba utarakira Yesu n'umwami n'umukiza, kandi uraza uko waje ukongera ukagenda ugakora ibya, ukongera ukaza ukumva ibi bintu, ukongera ugasubirayo, ukaza kandi iyo bakubona mu rusengero babona uri umurokore rwose. Waba urimo utarakira Yesu n'umwami n'umukiza ngo ugire gutya, kugira ngo Imana ikugirire neza, ikugirire ibambe n'imbabazi, kugira ngo Imana iguhe imbaraga zirenga abantu, zirenga abakuroga, zirenga inzara, imbaraga zirenga kuri mu bukode, imbaraga zirenga ko bagusohoye mu nzu. Byavuze ngo amahoro Yesu aha abantu be ntagira akagero, nta nubwo arondoreka. Waba urimo utarakira Yesu n'umwami n'umukiza ngo ugire gutya. Natwe twajemo hano turi abarakari, isi yaratubabaje, ariko tugeze mu nzu y'Imana itugirira ibambe n'imbabazi. Waba urimo uzi ko mu rusengero iyo usomye Umusamariya yavomaga kuresha, akavomera kure kandi yiriwe mu rusengero, ariko akajya kuvomera aho abantu batamurakanga, abagore batamutera amabuye kuko yatwaye abagabo b'abandi. Ariko Yesu amugezeho, muzi ko ibintu by'amoko byahozeho kera. Yesu amugeze aramubaza ati niko wama ku mazi nkanywa? Aravuga ati reka ni ryari Abagiriki n'Abayuda baba barasangiye amazi? Yesu ni gute Abasamariya n'Abayuda ni gute basangiye amazi? Yesu aramubwira ati yaba wari uzi umuntu wimye aya mazi na wakayamuhaye. Avuga ati yaba wari umuzi wakemeye ukayamuha, kuko njyewe uyamaye naguha amazi amara inyota, utazigera wongera kugira inyota ukundi. Unyemereye naguha isoko ujya ugendana nayo. Wajya muri dushe ugasanga ya robine, wajya kukaraba ugasanga ya robine, wajya kuryama ukabona robine, waba wicaye robine ukayigendana, waba uri kujya mu isoko robine ukayigendana. Uyaba wanyemerera. Urimo kandi niba utarimo turasenga, urimo utarakira Yesu n'umwami n'umukiza, muhaguruke nta kibazo. Muri byavuze ngo nta soni mfite usibye iz'ibyaha byanyu. Yesu ni umunyembabazi, Yesu ni urukundo. Imana ishobora byose. Mu bintu Imana ikunda abanyabyaha, kuko Yesu yatanze itangazo rikomeye avuga ngo abarushe ndetse n'abaremerewe muze musange ndabaruhura. Ugere kwa Yesu nta kintu ufite hagahita kuremera ubuzima, wagera kwa Yesu nta myenda ugira hagahita gushopingira. Yesu shopinga agashopinga n'umwenda w'imbere wowe uramukinisha. Urumva se adashoboye? Nawe usigayemo, komeze mutambuke. Nawe niba usigayemo tambuka. Bani bwese twubike amaso gacyane. Tambuka nawe. Nuwaba yaraguye wese azi. N'umuntu utajya ku imeza y'Imana. Yesu yiteguye gutanga ubugingo. Yesu yiteguye gutanga amahoro. Tekereza umwanya, utekereze utambuke. Uze tugufashe gusenga. Uze tugufashe nawe. Niba usigayemo ngwino kandi niba tambuka. Turakomera Imana amashyi. Tambuka. Niba ari mutambuke mupfukame hariya. Usigayemo urugo rwarakunaniye, Yesu niwe wubaka. Ibintu byaranze, Yesu niwe urema ubuzima. Uyu Musamariya muremeye ubuzima, isoko akajya yigendana, yajya mu dushe agasanga yo ni robine, yajya mu isoko akabona robine arahari. Mbese ntabwo yongeye kugira inyota ukundi, yahise ishira. Nawe ngwino umwegere, aguha imbaraga zirenga abarozi bakuroga, aguha imbaraga zirenga inzara ubona, aguha imbaraga zirenga amadeni. Ngwino umwegere, aguha imbaraga zirenga ibintu ndetse zikarenga n'abantu. Kandi niba ari abangaba gusa, turasaba ba mwarimu
bashumba bacu mwigire hino nawe waba waraguye mudufashe haguruka mu gusengera mwanya abantu. wawe. Mana nawe waba y'umugisha. utarakizwa waba utegereje iki kuri Kristo? waba utegereje iki? ariko ubuzima buri muri Kristo ntandi buri. kadusengere abashiki bacu batambutse ndetse na musaza mubasengere nta kibazo. abandi batuye mu gitondo si ngombwa kubatuza, ntabwo ari ngombwa cyane, kereka uwaba babishaka, ariko si ngombwa ko nabishaka barajya kubikorera hepfo kugira ngo ducunguze uburyo umwete ushaka turabikorera umwanya hepfo. washize bigomba gukorwa muri gahunda. Mana turagushimiye mu izina rya Yesu, turaguhimbaje, tugushimiye ko twumvise ijambo ryawe. umwanya utari mutoya twumva ijambo ryawe ryonyine ryuzuye, koze byiza birenze ibyo tugusaba mwami, kuko twe dutekereza nk'abantu tukavuga nk'abantu, ariko turagushimiye ko ukoresheje umuja wawe akaba tubwiye ijambo ryawe. iri twaryumvise ejo, twongeye kuryumva, byanga byakunda hari impamvu yabyo. ureka imitima yacu ibashe kuryakira mwami, kandi hinduke rwose imbaraga z'Imana zikorera imitima yacu kugira ngo ziduhindure, cyane cyane abene data batambutse hano imbere yawe mwami, ubagiriye neza. ureka umwuka wera w'Imana aherekeza ijambo ryawe, aryinjize mu mitima yabo, bahinduke rwose bagire imitima mishya mu izina rya Yesu umukiza wacu. turasenze mwami kugira ngo ubugingo bwabo bubuga agaciro mu biganza byawe, bakomerere muri wewe. ubundi kandi mwami wakurisha ijambo ryawe, bahinduke rwose bagize imitima mishya. reka ijambo ryawe ribahindure uko ushaka ko bamera mwami, bazaba abakozi bawe mu itorero, bazaba abakozi bawe mu miryango yawo, bazaba abakozi bawe mu gihugu. Mana data wa twese uri mu ijuru, kuzageza kuri wa munsi uzaza kuzajana itorero ryawe, uzasange bari maso. iyi ntambwe bateye mwami tuzabirata imbere yawe, tuzavuge kwira neza kw'Imana. turagushimiye ko twumvise kandi ugiye kubagira neza ku bwa Yesu mwami n'umukiza wacu, amen. komera Imana amashyi. muhaguruke abandi twese muhaguruke. uriya mugabo arabagira inama iminota nk'ingahe gusa, murahita mugaruka mu iterambere hariya, mumwegere gatoya arabafasha. reka twese duhaguruke tubwire Imana iduhe imbaraga z'umutima zirenga abantu, zikarenga ibintu, zikarenga ibikugerageza, zikarenga amakuba urimo. uyinginge kandi uyibwire ngo makuba inshuti yawe, uyibyinge iguha imbaraga zikubashisha gusenga paka ubaye inshuti n'Imana. turagushimiye Mana. Yes. uri dostika rasi wewe wenyine enima waduha imbaraga, shedostika la dobe izina rya Yesu uri Kristo. nistika ya sinima Imbere yawe muri hela lala zome Hallelujah, urakodobe hallelujah. ya sinima Hallelujah, urakomenima hallelujah. urakodedastika urashiniminima urashoboye Mana. turasenze kugira ngo iri teraniro ry'abera utanga imbaraga z'umutima zirenga abantu, zikarenga ibintu, kugira ngo uduhe imbaraga zitubashisha kuba inshuti yawe, duhe imbaraga zitubashisha kugira ubusabane nawe, duhe imbaraga zitubashisha kumenya gusenga mu gihe cy'amakuba, mu gihe cy'intambara. tayazonema turazinikwa desa, turasenze kugira ngo abagabo ubahe imbaraga z'umutima, ababyeyi tanga imbaraga z'umutima, abakobwa ndetse n'abasore, abaririmbyi, abashyitsi, tanga imbaraga z'umutima zo kuranga ibintu ndetse tukarenga n'abantu. Lalazoneko Shedotaya binima Zeneko destiri bini Turazone beyasi Turazone kodesa Bigaragareko Twasenze Sheshemu abagaragu n'abajakazi bimenyekane ko twiriwe mu nzu yawe. urakoze Mana, niweho riba rimara imyota, niweho giti turyaho tugahaga, niweho muzabibi w'ukuri, niweho ushoboye byose, ibidashoboka niwe bishobora, niweho uruhura abarushe, niweho utabara ubwoko bwawe, niweho uzatugeza mu ijuru. ngwino dufata amaboko, izi mbaraga tutazifite no kujya mu ijuru biragoye, kubera ko amaso yacu abakireba baduhemukiye, amaso yacu abagihanze iby'isi, ariko dukeneye imbaraga zirenga ibintu ndetse zikarenga n'abantu. tugukomeye amashyi, tugukomeye amashyi, tukuvugirije impundu mu izina rya Yesu.